Muraho mwese wowe washa kurikirana video zanjye nitwa Mapendo Rosa nko bisanzwe channel yanjye la host care kaba ngushishikariza kuba bakora kuri subscribe bakora share bakora like bakora comment byashimisha cyane ashira abantu mwese mu nkurikirana muri abantu bese nanjye ndabakunda mbere na mbere katwaze dushima Imana nishobora byose Mana data wa twese uri mu ijuru Imana ishobora byose turagushima turaguhimbaza kuri Imana uri umukozi w'umuhanga ibihe n'ibihe byose nyagasani Imana wowe utubabarira ibyaha byacu nta kiguzi wowe uturinda nta kiguzi uri Imana yo kubahwa ibihe n'ibihe byose Imana wowe waremye ibiti ureme ibyatsi ubishyira imbaraga zigisagirane kugira ngo bizafashe ikiremwa muntu bizanadutunge twe n'inyamaswa zacu ushimwe uhimbazwe Imana data wa twese uri mu gihugu cyo mu ijuru uhabwe icyubahiro Kristo amen murakoze cyane wowe washa kurikirana video zanjye uyu munsi tugiye kwiga irindi somo rishya ngiye kubigisha isomo ryiza uburyo wamenya umurozi ukuroga cyangwa umurozi wari we wese wamumenya gute hari uburyo bubiri wamenyamo umurozi ukuroga uburyo bwa mbere ushobora kumumenya kubera ibyatsi ibiti bimwe mbabwire uburyo bwa kabiri ushobora kumumenya ku ibikorwa sibyo ibikorwa abarozi baba bafite amaxio bakora ukaba wamenya ngo uyu ni umurozi uyu munsi rero ndashaka ko twiga uburyo twakoresha ibyatsi ibiti ibiti kugira ngo tumenye uyu muntu ni umurozi twagiye rero mbere na mbere ndashaka kwanza mara impungenge hari abantu ubundi mu buzima busanzwe iyo babonye umuntu ashaje bamwita umurozi haho bihuriye kuba ushaje ntabwo bisobanuye ngo urumurozi yego hari abantu bashaje baroga ariko si ukuvuga ngo umuntu wese ushaje araroga kuko nawe ejo uzasaza bazakwita umurozi iyo ibyo myumvire ubanza uyikuremo ikindi cya kabiri hari abantu babona abandi bantu umuntu gusa afite amaso atukura cyangwa ifite isura itinyitse uyu ni murozi murozi ni isura ya murozi ntaho bihuriye rero hari ubwoko bubiri bw'abarozi hari umurozi uroga usohoka ajya gucuragura ajya gutega imitego iki nk'uwo ngo ucuragura uguruka mu ntaro iki uwo ni igice kimwe uwo ashobora no kumenya uko yakuvangira ibintu ibyago bikavuka noneho hari undi udafite ubushobozi bwo kuguruka udafite ubushobozi bwo kugusanga mu nzu udafite ubushobozi bwo kuba yaza gucuragura ahubwo yifitemo ubugome bw'umwimerere bwo kuba yakureba akavuga sinshaka kukubona urunezerewe ni iki nakora kugira ngo nkubone bakurukanye ku kazi ni iki nakora kugira ngo mbone ubabaye ni iki nakora ngo mwice akaguhereza ibitamikano ni iki nakora kugira ngo utandukanye n'uwo mwashakanye n'umudashaka ubwo no kuvuga ngo mena abo baba batandukanye akagenda akabivaga cyangwa akajya kubapfumu kujya kubishaka yo uzamenya gute rero ko umuntu aruga tugende ku ruhande rwo kuba yenda umuntu mubana mu nzu hari iyo ushobora kubana n'umuntu kuko uyu muntu aroga ntabwo abipibliya mushobora no kubana n'umuntu mu nzu aroga ariko utazi karoga shuti yanjye utazi karoga eida umugabo araroga umugore ntaroga umugore araroga umugabo ntaroga umwana araroga ababyeyi ntibaroga ibyo bintu ni ibintu byikora kuko hari abantu areba umwana wawe akikundishwa ku mwana wawe kugira ngo akwangirize umwana akagenda akamujya amuhereza ibiryo akamuha ibiryo ashizemo amarozi wa mwana gakura mujye mwitondera abantu babakundira abana babajyana mu ngo zabo wa mwana gakura akunda amarozi ntago mbateyemo imitima mibi yo gutuma mudasabara n'abantu ariko mujye mutekereza kabiri ruriya rugo umwana wanjye ahoramo ni ruzima kandi nta gipimo cyo gupima ko umuntu aroga cyangwa ataroga ufite ibyo muzabatoza nizo mbuto bazera ejo nutoza umwana wawe gusenga azakura ziko Imana ari wo murinzi w'ubuzima n'umutoza amarozi azakura ari umurozi rero uwo mwana afite umuturanyi amugurira bombo biswi iki ariko afite icyo ashaka akamushiramo ibyo amushiramo akamushiramo imiti wa mwana agakura akunda amarozi mu buryo atazakumvira azajya yumvira iruri yabikarangira wa mwana atangiye kuroga kararamo marindi mwe mukaryama muzi mwari mu nzu agasohoka akagenda mwe mutabizi ibyo bintu birahari noneho rero ni iki wakora kugira ngo umenye ko umuntu mubana mu nzu aruga sibyo genda ujye gushaka umunyu w'amabuye ufate nk'amabuye makeya apana
fata ya mabuye afatika nyine ufate amabuye make angana nka gutya useseke hehe mu musego iyo mvuze mu musego hari abahita bafata umusego bagaseseka munsi akarya amahano nagaruko mbavuze iyo mvuze umusego fata umunyu useseke hano hejuru y'umwenda hanyuma uryame umusego wundi uri hano byama nimba utaryama ku musego egura ishuka usesekemo ibyo usesekamo uryane uryama uhakikishije ko wa muti ukwegereye ku mutwe wa muntu mubana mu nzu iyo avuze ngo agiye kujya kuruka haga bishobora arasohoka agira ngo zambaraga afite nyine ko ziri bumufashe ndakuguruka cyangwa gusohoka ari mu zindi mbaraga nabwo bishoboka hari ibintu byoroshye mvuga ariko birakora haga ari maji ndi kuvuga ni ibintu bihari birireye iyo sohotse agashaka gukora action nimwe ya marosi iramunanira uzamumenya gute rero arasohoka akinjira arasohoka yashaka kugenda bikanga akongera akagaruka abura amahoro akazengeruka inzu kongera agasohoka agira ngo yenda byagarutse agaruka munza agakora ibyo akora yakongera gusohoka ngo arebe ko aguruka bikanga akongera ke nukuvuga ngo wowe ikintu uri gukora nuko guma mu buriri uryamye kuri wa munyu umucunga to yakwinjira mu cyumba kayita usinzira yagira gutyo ijisho rimwe ukamureba abura amahoro ntabasha kugenda nta bushobozi bafite bwo kuguruka nta bushobozi bafite bwo gucuragura nta bushobozi na bumwe abafite bw'imyuka mibi ngo bumufashe ngo gukora ibyo asanzwe akora aya masaha abura amahoro ukahita ubibona ko umuntu ari gusohoka yinjira yewe byagenze gute waje ukaryama nta nubwo abonye imbaraga zo kuza kuryama arahangayika ukabona yataye umutwe yibaze si imbaraga nari mfite zagiye iyo ni inzira imwe ushobora gukora kugira ngo umuntu ubashe kumubona umunyu w'amabuye nababwiye ibintu byinshi cyane ukora ariko umunyu w'amabuye ni umuti ukomeye kamabwira kandi ka wowe ushaka kugenda hano aka hano naguhizeye yenda mu bantu rukubakeka ko bashaka kukuroga bashaka kuguteza imyuka mibi cyangwa hari ahantu yenda ushobora kunyura ugahura n'ibibazo fata umunyu w'amabuye ushyira mu mufuka ibyo birimo ari kubabwira ni ibintu byoroshye kandi bishobora kugufasha w'ikiremwa mu shyira mu mufuka wigende nugenda wigendere aho hantu nushaka ugende unicarane nabo barozi ndakubwiza ukuri ntanagakungugu kabo kari bugufate bashobora kukuroga bikabarenga ntabashe kukugeraho kubera wa munyu w'amabuye ufite hano mu mufuka ni ibintu byikora umunyu w'amabuye ni umunyu w'amabuye ni ukuvuga ngo ni igitangaza umunyu w'amabuye ukora ibintu wowe umwana w'umuntu utabasha kukumvisha ko ibishoboka ushobora no gufata umunyu w'amabuye ukawushyira mu gapapuro ugapfundika gutyo ugashyira mu mufuka ukagenda nshuti yanjye nta murozi wabasha kukuroga bitu bya kukusaidia ni ibintu biri simple nabiba kukuwa ni biko simple none se wibwira ko umurozi ajya kubikura mu wundi mubumbi yabivana mu nyanja se aho utabasha kugira ni ibintu biba byoroshye ni ibintu abaza ati ndavanga ibi nibi mina kupitu nawe rero ibigukiza niyo mpamvu igihe nshishikazwa no kubabwira ibyagufasha ibyagufasha nibyo ndi kuvuga rero ukabaho nshuti yanjye ukabaho yenda uri kumva umeze nabi hari ibintu ubundi utagomba kubura mu nzu yawe umuntu uri kunyumva hari ibintu utagomba kubura mu nzu yawe umunyu w'amabuye ntugomba kubura mu nzu amavuta yera yo ntugomba kuyabura mu nzu amakara ntugomba kuyabura mu nzu amavuta y'intare ntugomba kuyabura mu nzu ibyo bintu mvuze ni ibintu biri first aid by'ubutabazi bw'ibanze ugomba kuba ufite mu nzu ikintu byagufasha umunyu w'amabuye ubonye umuntu wawe yenda kuko hari igihe ibintu bishobora kuvuka mu nzu ukabura uko wifasha ariko iyo ufite umunyu w'amabuye ukaba ufite amavuta y'intare ukaba ufite yenda amakara ukaba ufite olive oil nshuti yanjye ndakubwiza ukuri hari uburyo utabaramo umuntu wawe anatanda ko ibindi ubundi bufasha buza ariko uba ufite ibyamufasha ako kanya no se umuntu akurembanye nijoro kandi ari imyuka mibi mutona kukufana uko namuhangali
ngo Roza ntagoye ntake na niki ntakora kugira ngo mwumve niki ntakora kugira mufashe umunyu w'amabuye umuntu wawe arembye ukabona ni ibintu bidasobanutse mbere yuko umujyana kwa muganga fata wa munyu w'amabuye ushire mu mazi ureke amabuye ashonje uhagira umuntu wawe mbere yuko mwirukansa nimubona ko umuntu afashwe mu buryo nawe utari kumva ukabona ni ibintu bidasobanutse fata umunyu w'amabuye ushire mu mazi uhagira umuntu wawe nurangiza umusiga amavuta y'intare twari umuntu kwa muganga ibyo bintu koze ntabwo umuntu wawe yapfa gupfa umuntu wawe arategereza nimba atari byo kwa muganga ubundi bufasha buza busanga wa muntu wawe agifite resistance kuko ntabwo umurozi yamwica wamuhagije umunyu w'amabuye nta murozi wamwica wamusize n'amavuta y'intare utwo ni utuntu utagomba kubura ariko ndabibabwira umuntu abikamata blague usibirire ku isoni wowe ukeneye kubona umurozi yenda baba ndi bacuragura bagenda sibyo genda ufata amababi y'isombe yaba ari za sombe radi za sombe zimwe z'imipira z'ibicucu fata amababi soroma amababi y'isombe cyangwa isombe risanzwe ariko bibaye byiza wareba yandi y'ibicucu soroma ufate mu kiganza amababi guhera saa saba nibwo abarozi batangira kazi ya shetani nibwo batangira akazi ka satani saa saba saa munani sibyo nibwo saa saba abarozi biko mucanga mukiya kazi batangiye kwaribisha maisha ya ratu barozi ntabwo mwahisemo akazi keza nimba hari ikintu ku isi kiryoha ni ukubana n'imana kuri iyi si nta kintu cyiza kibaho nko kumva hari ubanza ufite bwo kwica abantu kwangiza ubuzima bw'abantu ukumva ko udafite n'ikintu cyakuzitira kuba wahamagara imana kuki muroga faida gane nyine munatowe hapari sasa hivi watu banatabaona sasa visa vi macho ku macho ngiye kubabwira utuntu tworoshye bajye bababona mugenda mwitwikije ijoro cyangwa mu maji zenyu wasenge ngo tuzahangayisha abantu barababona tubona kwagiye genda ufate amababi y'isombe pa mu ntoki gutya uvuga uti jyewe ndashaka kubona iki uwitwa umurozi wese ndashaka kumubona n'amaso sohoka hanze nimba ari umurozi ukunda kuza gucuragura iwawe sohoka hanze mbere y'ayo masaha ugende utuze nshuti yanjye atakuya anazani kama ile bujanja yake uramubona amaso ku maso natinda nutinda kubabona genda no mu muhanda ikitwa umurozi yaba ari ipusi umurozi yihinduye ipusi utamubona kama ni mutu uhinduye ipusi nimba ari babandi bacuragura kuko ndakubwiza ukuri tugenda tunyuranaho n'abarozi kandi twe ntabwo tubabonye akazi akaba yanaguhagarara imbere akakwitegereza tuwamwicara waniganika twe ntitukubone wowe ntabwo uba wemerewe kumubona ubundi ariko iwo abakuriye rero iyo ufashe ari amababi y'isombe gutya nawe uramubona kuko irindi jisho rya gatatu riba ribona hanyuma nimba utinze genda mu marimbi niyo ndiri yabo ndi kukubwiza ukuri mu marimbi niyo ndiri y'abarozi kuko niho bavana ibyo wicisha abantu niho bavana iki nshuti yanjye imana mu gihugu cyo mu ijuru ihereza abarozi guhumeka ikabahereza kweza mu mirima yabo ni nk'uko yitwa imana ariko ari nkanjye naza bafungiye amayi na moto siwezi ntabwo natuma umuroza nahumeka nabamara kuko nge ngira ishyaka nk'irya Eliya ukibaza icyo ukorera ukakibura genda mu marimbi ufite amababi y'isombe gutya urababona fata icyo ni kimwe ongera ugende ushakishe amababi igiti cy'iki igiti cy'umukunde umukunde ni igiti kiba gifite amababi akababi kame kazamuka gutya kakavamo utubabi dutatu agati kazamuka gutya kakavamo utubabi dutatu igiti cy'umukunde kibyara indabyo zikavamo ibintu bimeze nk'ibishyimbo nicyo giti mvuga cy'umukunde iyo ugifashe gutya kiriya giti cy'umukunde nongere gisubiremo kivura ibintu byinshi kiriya nicyo nyina w'ibiti nicyo giti gikuru kikora ibintu byinshi fata kiriya giti gutya umurozi uramubona cyangwa soroma ariya mababi yafate gutya ugende cyangwa usohoke hanze umurozi uramubona live
ugenda no mu nzira utamubona macho ku macho, wende ku marimbi utamubona macho ku macho, ariko usikimbirie kwenda kuona murozi, mwili yako iko fragile, utakufa. Banza wikagire, witsirike, kisha ugira amatsiko yo kubabona uko ntacyo bagutwara. Wowe ukeneye kubona umurozi yaba nijoro yaba ari kumanwa, genda ufate igiti cy'isombe, sibyo? Cyaba ari cya giti cy'isombe, isombe zimwe izi z'ibicucu, cyaba ari giti kino gisanzwe, fata igiti cy'isombe. Hano ndashaka nkurikirana igiti cy'isombe, ntukibona kigira amaso. Iyo uteye isombe, ikira giti cy'isombe amaso yacu areba mu butaka, hari igiti kikere ntago kimera. Iyo ufashe cya giti cy'isombe ukagishingamo gutya amaso areba hejuru, igiti kiramera. Wanyumvishije? Iyo ufashe igiti cy'isombe ukagicurika gutya ntikimera. Iyo kigize gutya amaso akareba hejuru, igiti kizamukamo kikagira ubuzima. Rero wowe ikintu ushaka ko umenye, fata cya giti cy'isombe ya maso yacyo yubike. Turikumvikana? Genda ukore igiti cyawe neza cy'isombe, ukureho ari amababi, ariko wigikokora, wigiharura, ukireke cy'umwuka agira agakoni keza, wakagira gato, wagira inkoni nini, ariko ya maso ariho. Fata kari agati kawe ucurike ya maso arebe hasi, ufate gutya inkoni ariko iri kureba hasi, amaso areba hasi. Genda mu nzira. Icyitwa umurozi n'igisa nacyo uvuga uti jyewe ndashaka kubona uwitwa umurozi, wambaye ubusa, wigize ipusi impande zose, uwitwa umurozi wese amaso yanjye amubona. Wende mu njiki ku manwa y'ihanga, abambaye ubusa batunyuraho mu muhanda utabizi urababona. Cya giti gusa amaso yacurike, ufate igiti cyawe gutya. Nimba hari igiti abarozi bubaha, ni igiti cy'isomo. N'umurozi iyo bamufashe ushobora kumukubita inkoni zose zisi ntababare, ariko iyo ufashe igiti cy'isombe ukakimukubita, nshuti yanjye, aba yumva ni nk'amakara umuraburiye, uwo n'ucuragu ni babandi bagenda bacuragura bagera gute. None wowe ukeneye sasa, hari babarozi bamwe nababwiye ni ubwoko bubiri, hari babandi bacuragura baguruka bagenda bagera gute, hari na babandi banafiki bakaza akagusekera akakurwaza, kandi niwe wangije ubuzima bwawe guhera A a Z. Genda ushakishe intoryi z'ishyamba, kumvikanye za ntoryi z'ishyamba, njya mbabwira usorome intoryi 25. Sasa kama mimi niko naongea hivi, ndi kuvuga gutya, hari abatajya banyumva ariko ndabasabye munyumve. Genda usorome intoryi 25 zeze, wewe ujya gushaka udutumbwe tuteze tw'amafuti, shaka udutumbwe tweze twabaye n'umuhondo cyangwa udukuzo ubibona. Fata amazi uyashire ku ziko, ufate za ntoryi z'ishyamba uziterere muri ya mazi, sibyo? Uteke ya mazi abire, ureke za ntoryi zishye kabisa, zishye. Nizimara gushye ya mazi uyasuke, urangiza kuyasuka uyareka bakazu yazi. Ufite umurozi uhori wawe mu rugi wawe, kwakoresha bafanya isoko, ariko umutima wawe ukakubwiye, ubundi umujyanama wawe ukongorera ni akubwiza ibintu kuri ababona ibintu utabona, akakubwira uyu muntu ntabwo ari mwiza, wowe ukakomeza uhatiriza, ariko ibyo abakubwiye aba ari ukuri. Genda ujye gushaka izo ntoryi, unumara ayo mazu ya minini, nurangiza kuyo minini ari akazu yazi ntashe kugusura, fata ya mazi uyazane, yenda uteke n'ibiryo, yenda uzane ya mazi, bibe ngombwa ko muyakaraba. Nshuti yanjye, iyo ari umurozi nkubwiza ukuri, gusa ndakubwiza ukuri nayakaraba ayo mazi urahita ubibona ko ari umurozi, ahura n'ikibazo utigeze ubona umuntu ahura nacyo, apfa kuyakaraba gusa ya mazi akinjira mu maboko ye gutya. Yewe ahita araribwa, kamera nk'umuntu basutseho amakara akasaragurika, ashobora no gutaha iminsi 2-3 kumva yapfuye. Minsi na blage na barozi baba wuwe, sina blage na barozi kuko ntabwo nkunda imirimo mukora, sinanga mwebwe ahubwo nanga imirimo mukora, kwakwa kundi Imana ivuga ati sinanga umunyabyaha ahubwo nanga ibyaha mukora.
nanjye icyaha namwe ntabwo nanka wowe kuko wahinduka ahubwo nanka imirimo mwahisemo baba wowe baba Nelson kuko mwanze gukizwa uwo murozi uhori wawe bite yo ndaza kugusura igikumba kuzana ibintu aza kugusukira mu nzu civil ni wa muntu uza akakurungira ukiri gurya amarozi utaza aho yari ni wa muntu uzi wawe agasukama ibintu umugabo mukarara mu Rwanda mugashwara cyangwa akagenda akavuga iti byo avuga uti yo akabiguhuhera ugasanga utaye urugo nta gahunda warufite yo guturuga katangira ko gushaka impamvu aho zitari mi naona uyu bwana tumalizane tumenaye tumalizane hakuna bya munyumba mi na uyu bwana nuko bimeze iyo bagutayeho ibintu utangira kubona umugabo wagushatse ayikwaye bangurani iyo bagutayeho ibintu wowe umugabo utangira kubona uyu bibi uyu aya mabinga siyo nashatse wapi mi naenda uyu bibi mi namutupa kabira mucafu nuko bimeze imyaka wabubanye n'umugore wawe ibyo yakora byose ukwiye kwihangana ariko iyo bagutaye ibintu nanaka narakavungukira ko kwihangana ugira ahubwo utangira gushaka amakosa hatari kugira ngo mute kuko nawe si wowe baragukontrola ndi gushaka ngo abo barozi baza gusenya ingo abo barozi baza kubaha ibitamikano abo barozi baza kubahuhera akazi bakakwirukana ku kazi kitaraganya abo barozi baza kubateza ibibazo abana bakarara bashikagurika abo barozi babararaho babaniga abo barozi baza bakajugunya ibintu nimba ari wa wundi ubasha kugera shuti yanjye mufanye nawe akakato mbabarira intoryi z'ishyamba nuzi burumpamagara inimero ngiyi ukizikosa call me ndakusaidi mushaka izo ntoryi z'ishyamba uzintekera y'amazi uyazana yakarabe nayakaraba urahita uvuga uti mungu baba sinarinzi ko uyu muntu abaye mu buzima bwanjye ari umurozi gutya atasamba ajute atangira vujya hanyuma rero iyo atari umurozi shuti yanjye kandi nimbuje kuyamukarabya nawe yakarabi nimba utaroga ariko nimba uroga mama utasambuka nawe witegure ko nawe uri buguruke uri bube nk'umusazi nawe ugashye ariko nimba utaroga yakarabe n'uwo muntu nawe yamukarabye n'ubona ntacyabaye ndi kukubwira ibintu ubwiye ni anti umurozi civil kama haiko murozi yo arayakaraba ati no kukuganiza yewe meze neza ubona nta kibazo afite nimba ari n'ibyo mujikubwiye yenyu nta kibazo nimba uri arundi ari umurozi ni tik tak nta byo gutegereza ni muri puko nta byo gutegereza mama mubamerisoma